kuri mama wanyu mama Asia ati Asia rwose ninje giye kukubera umugabo witwa Nohera bivuga we birabuhanuzi mwabgakire gute se mwarabgemeye cyane nk'abana babo mu muryango mwabgakire gute cyane ko impamvu mumubajije mama Asia we yavuze ko uriya musore atamuzi mwe mwabgakire gute buriya buhanuzi sibye natwe bo munzahuke n'abandi basanzwe nakujyana nakabara nkweramo ngera mumenye aje kuri kumbuga nkoranya ikigano kigisohoka nange umuntu yaramamagara ambwira ati Fabie wabonye ibintu biri kuvugwa kuri mama pasteli ati nabibonye ati zikura mutipa nkwere wanje mukabare ati tujya tunasangira ati hari igihe tuba twicaye turi kunywa umuntu akamuhamagara ngo agiye kumusengera akahita amwereza ngo 10,000 akahita bati muzanera undi twinywere aje uriya mubyeyi mama Asia ku ruhande rwe sinzi ariko byanga bikunda byaramubabaje ariko ku ruhande rwanjye byarambabaje ku mubyeyi nkuriya ibihavuyemo ibiharimo cyubahira Imana imaze kumusiga kwihandagaza umuntu akazenguruka ama YouTube avuga ko yamweretswe ya murose bagomba kubana akongera ijambo rivuga ngo nibatana bana ngakabana n'undi ngo bizagenda nk'uko rusagara na mutese byagenze numvise hari abavuga ngo Noheli yabanje guhamagara mama pasteli ngira ngo ushobora ko arabyumvise nawe narakibonye kuri street okay ya warakibonye ya ngaramubwira ngo ngiye gutwika ngo ndi na waramubwira ati yego genda utwike warabibonye abiriya bintu ndashaka kubishyireho umucyo Fabie nibyo koko se mama pasteli yakemerera umuntu kujya gutwika gatwika muri burira buryo bakabivugana gusa iyo bibi bintu wari wabishize kuri cano yawe yari guhitezamuka guhitezamuka ndakwemerere gahunda urategura ubihorere bamuke nuko ubwo nyine njye mba nirinze kuvuga urabizuru wanjye mba nirinze kuvuga nk'iyi shani atari kweri ni atari gusa nyine icyo navuga mujye mu hafi uriya mubyeyi Fabien mujye mu hafi nta kuma hafi suku kugenda yo kuko na ubufite inshingano mu papa ariko byibuze utu message mu muwe hafi pe kuko hari giye wa mugani ejo bundi naho zimbona na comment ati hari giye ari umuntu ufite n'umutima woroshye ati woroshye bishobora kumurenga ama pasteli yarakomeye ibyavuzwe nago birenze ibyubu Gasaro TV bakunzi ba Gasaro TV tubaha ikazo muherereye mu mpande zose z'isi tubabwira ko tubakunda cyane wowe ufata umwanya wawe ukaduha igitekerezo cyangwa inyunganizi urw'ingenzi kuri twe natwe tuzahura tukuba hafi tuguha ibiganiro nk'uko nawe utajya udutenguha twakiriye Fabie nyuma y'igihe kirekire kabisa ashize igihe kinini ndabona dread zarakuze yaragari dread ni umusatsi wanjye usanzwe ko mbona wikarazise Namarende. Namarende. Have have. Tuguha ikaze nanone. Nakoze cyane kongera kuma ikaze kuri Gasaro TV. Nari makumbuye nanjye. Ko ari warabuze? Ndi guhiga ubuzima. Ari guhiga ubuzima. Eh. Ubuzima bwa Kigali buranahenze. Urahenze muri no misi ni danje byo nyine umuntu abagomba kuba pozo gatakagira ibindi aba abogamiyemo niyo mpamvu ariko twari turaho. Madame araho n'umwana? Eh madame araho. Namahoro. Namahoro. Ndumva ibintu ari amahoro iyo nta urwaye mukaba mumeze neza. Ibintu aba ari amahoro umuntu ahumeka wa mugani. Tushima Imana. Ibindi byo ari bisanzwe. Ariko iyo utagwaje cyangwa urwaye ugomba gushima Imana. N'akazi biragenda. Akazi ko ni gake gake. Ni gake gake. Ngenda byanga. Kubera ahubwo badukubite connection baduhe iminara. Dushaka ibindi dukora ko nago biri kugenda neza nkuko byagendaga. Aho wakoraga ntago biri kugenda cyane. Aho nakoraga. Abakiriya ni ikibazo. Aho nakoraga narahavuye ndi guhigira ahandi ariko ende Imana yakomeza kugenda icinzira. Tubona icyo gutunga umuryango. Imana izabikora kandi Imana ni umukozi w'umuhanga. Fabien haraciyemo igihe tugiye kuganira byinshi bitandukanye ejo bundi nagiye kubona mbona abantu baranyandikiye babiri ati se wa mwana wo munzahuke yagiye hehe noneho imbaza kugira ngo ni umwana muri ba basore bahaba hanyuma ndibaza se banyoreza ikiganiro twigize ko ra for the first time tuganira mpita mbona ni Fabie ndavuga ate ka bakunzi bacu wa mugani barakurikira mpita mvuga ko undi wa mugani kamite ntumira na Fabie tuganire byinshi bigiye bitandukanye
Fabien ndahera ku biba ku mihanda nagiye utigeze uvuga ku bakozi b'Imana aba pasteli ibiki bakaza bakavuga kuri zisaga cyose zi social media zacu benshi batari ko se ubundi kubera icyo umuntu ashobora kuza akavuga ko Imana yavuze hari ubuhanuzi rero bumaze iminsi buza kuri mama wanyu mama Asia ati Asia rwose ninjye giye kukubera umugabo witwa Nohera bivuga we bera buhanuzi mwabgakire gute se mwarabwemeye cyane nk'abana babo mu muryango mwabgakire gute cyane ko impamvu umunkubajije mama Asia we yavuze ko uriya musore atamuzi ni mwabgakire gute buriya buhanuzi sibye natwe bo mu nzaho ke nabandi basanzwe aborabo hanuzi babwemeye cyane nabwira abantu bagomba gusobanukirwa no kumenya neza nibintu nakunze kuvuga navuze naba bantu bo kuri social media aho pasteli bamwe na bamwe ntago ari bose ariko ababita abahanuzi abaprofeti ntago ari abahanuzi ntanubwo ari abakozi b'Imana icyo nemera cyo nemera ko bahoza ari abakozi b'Imana basenga bakaza kugwa ari ubu nabagwira bose yo tubigishe kuri bose nabagwira bigendera ko mwiyukurikiranye ibiganiro byabo na ukareba n'amacano yabo kuna bayitwa ntago biba bijyanye n'ibyo bakora rero uyu mugabo Noheri nje nyibona bwa mbere ikiganiro nagifashe n'undi nkagatwiko nabaza nibyanguye umuntu ubikunda aje kugira ngo arebe ko yatwika bamumenya cyase yazamuka kuko ntago nyeka ko gatwiko uvuga ko Imana yakubwiye ko n'uyu munsi akibyemeza kare ibyo ngo ari Imana yavuze none se atabyemeza ibyo bakora birenze ibyo byo kuvuga ngo Imana yavuze kandi itavuze ibyo bakora birenze ibyo byo kuvuga ngo yarose atarose Nose ubu nka Noheri n'ubuzima busanzwe buzima yiberamo n'ubuzima bwa kibobo. Uramuzi? Noheri. Wenda sine nicarana nawe ngo dusangire. Ariko ahanywera mu kigarama ze ninde utahaza. Ngiye na kujyana na kabara nkweramo. Ngiye namumenye foje aje kuri kumbuga nkoranya mbaga. Kigano kigisohoka. Nange umuntu yaramamagara ambwa ati Fabien wabonye ibintu biri kuvugwa kuri mama pasteli. Ati nabibonye. Ati zikura mu tipa nkweri wanje mu kabari. Ati tujya tunasangira ati hari giye tuba twicaye turi kunywa umuntu akamuhamagara ngo agiye kumusengera akahita mwereza ngo 10,000 akata bati muzanera wundi twinywere ubwo se ubwo wambwira ngo niba uwo muntu akora ibintu nk'ibyo wambwira ko ari umukozi w'Imana gute akabamwe inzoga se kandi avuga ko arahahise atarahavuba ni vuba kandi umuntu yambwiye ati dore neje wundi twari kumwe erega ibi byara hano bavuze ko mu minsi ya nyuma azaza abahanuzi b'ibinyoma Abaro nibo turi kugenda tubona. Ya gusa ni ibintu bibabaje. Ya ati birababaje kandi biteye agahinda. Oya biteye agahinda gasaro. Kuko nk'igihe bavuzweho urabyibuke amagambo yavuzwe kwa. Amagambo yavuzwe inyuma yo ku pasteli yitaba Imana. Tugira ngo ibintu birarangiye ariko sibyo ko ngiye nago nari nzi ko birangiye kuko nabibwiye n'abantu mu biganiro nakoraga nababwiye ati ntago kuvugwa cyase kuvuga kwa mama pasteli bizigera bishira cyangwa birangira ahubwo icyo wazakora no kugenda kuri rya jambo umutware yakunda gukoresha akunda kuvuga ngo buje umuhanga n'usekera imbere y'ushaka korera kuko ni igihe cyose bazahora bamuvugaho kuko ikindi yamaze kumustari no kubicyamamare kumuvugaho rero niko kumenyekana rero uyu Noheri ntago ari umuhanuzi sinumukozi w'Imana nibikorwa baba bakora birabagaragaza kuko aba yari umuhanuzi w'Imana cyangwa se aba yavugana na Asia yakagombye ko yaramwegiye bakagana nk'umuntu w'umugabo ufite ibitekerezo bizima ntabwo umugabo muzima aza kwivuga ngo ugiye nkundana n'uyu ngo tugiye kurongora nawe tugiye gukora ubukwe nto ntabwo mbyemera kandi ikindi kintu cyambabaje ni ukubona ufata izina nka ririya rimaze kugera hariya rya mama pasteli n'icyubahiro abantu basigaye bamuha n'agaciro afite warangiza ukaza muri social media ukirwa urivugaho uvuga ko weretswe kugiye kumurongora uvuga ko ari umugore wawe mugiye kubana riri anirari yembifata nk'irari rikabije cyane nese yugize irari uvuga ko ari Imana yagutumye nyine kubera byivanga na ya mico ya usanganwe mu buzima busanzwe hari abantu babaye akahebwe barana abapagana ro muvuga butumwe umwe bitaga Juste wajya kubwiriza kuri radio mucyo yagabati harabo bita abapagani bo mu rusengero barana bo ari abapagani bo mu rusengero nose ngahombwira nkuri tuvugisha kuri muri ADP ajya ku ruhimba akabwiriza hari agatute bamuha bamuha igiturisho sakaturisha nk'umudiyakoni nta baprofete nta bahanuzi b'ibinyoma bo kubeshya kaza ku mbuga nkoranyambaga akigira umwana mwiza akigira inama kandi nyamara ari ikirura
none ko avuga ngo nta mu byo yavuze ubushize twumvishe yavuze ko ngo nta wundi mugabo z'abana nasiye reka tubitegereze bamwe bakibaza ate se wa mugani niba uyu muntu atinyuka kuvuga ngo nta wundi mugabo ngo uzabana nawe guretse ngewe ngo bazabana gasafa ngo rusagara fuye ari cyo kirurwe mahere yati ari byo rero ati byaba bijemo icyo bita ibikangisho karana gatwiko kandi birano kwikira igitukisetsa nago nago gwego mama pastor agezeho ari okubana nuri amutipe no heri wirego azenguruka macano imana yavuze ntawe ntawe mutabana ko kari imana ivuga ivuga ikivugira oya mbuze iramutse kuko yavuze aya nta kuvuga birano batabana kwa no gutwika no ni ibintu biraho ngaho ange ahantu nese mbibonera ko birabinare ari mipango ari kugira ngo wende yagize ngo abe bamumenya cyasa zamure na cano ze numvishe wa muhanuzi bitaga ngo nitojene nibishaka tojene yego ari mu bantu banunguye bituma nagifite kintu cyo kongera kwizera abahanuzi nkura mugabo nibishaka tojene nkurikije uburyo yaje yaktinga ahanura avuga kubyabayongwe nabande ubonaga kari mu mavuta y'Imana ari umukristo yutanya kwati byibura haje mu pasteli cyase haje mu hanuzi umukozi w'Imana ko kuri mu mavuta utandukanye n'aba bagwira abandi ariko nkeje wundi numvishe se amajwi amajwi ngo noheri mwana wanje ngo wamugira ute mubenure mubenure tikuru za mutikure ari amagambo imagine amagambo nkayo ku muntu witwa ngo ni umuhanuzi umukozi w'Imana wizerwa na benshi wizerwa na benshi bitabikwereka ibyo babamo bitabikwereka baribo ntago ari abakozi b'Imana ahubwo bitwikira no makote bakaza bakajijisha abantu ngo turi abakozi b'Imana mu byukuri atari abakozi b'Imana ari trike zo kugira babone aho bibira abantu babone naho barisha bakoresheje izina ry'Imana kuko nk'ayo magambo umukristo nyawe wakishijwe wakire Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza akabatizwa mu mazi neshe hari amagambo hari imvugo abatagikoresha byongeyeho umuhanuzi iyo rero atinyutse akajya kugwega bango mutikure usamu benure ngo ndagushyigiki bivuze ngo bari mu murongo umwe ibyo bakora baba babizi ni ibintu byitwa ngo ni ugutwika badukanye ariko ntago bikwiye abakozi b'Imana ntibijambo by'Imana bivuga ngo niba warakishijwe hinduka uhindure nabandi ni iki bari guhigisha abantu se none se ijambo by'Imana rivuga ngo twahamagariwe gukora imirimo y'Uwiteka kiri kumanwa none ubwo ibyo bari gukora ni bibe buretse amatiku birirwamo n'ubuteka mutwe n'ubwesikoro n'amanyanga erega buri agasa tutabeshye mwe muhora kuzi imbuga nkoranyambaga muhora kuri YouTube muri iki kibuga cya YouTube namwe mufite amakuru murabazi neza ko ari abapagani baza kubeshya abaturage n'abanyarwanda ndetse n'abadiaspora babo beshya ari abakozi b'Imana kandi n'ese ubu umuntu aje akubwiye ati ngiye n'Imana yavuze wamuhakanye ite Fabien ntabwo mushaka kugendana inshure eshatu ushaka gukorana ibiganiro gatatu utarareba imico ye ngikwereke kuko nimba uwo ari umukristo nyawe cyangwa se ari umutekanitwe buriya rero njyawa bose nabanyuzemo iki kibuga nyinyuramo n'abantu benda batahiruka kumbona kuri mikoro cyangwa se kuri kamera ariko mba nambukaho ibiganiro bikoregwa nkareba nkagera ku matere nkamenya uko bimeze imvugo bakoresha ndazize iyo bari kuvuga kuri telefoni bavuga ati ngiye kurekura bombe ngiye gutegura ngiye kuvuga kuri runaka bita bikwereka ko nabo binjiye hari umwuka wabinjiyemo wa gipagani nabo babaye nk'abasanzwe nk'abatwitsi bose ariko si abakozi b'Imana ibyo byo tubyemeranye Fabien byaba byarababaje uriya mubyeyi mama Asia ku ruhande rwe sinzi ariko byanga bikunda byaramubabaje ariko ku ruhande rwanjye byarambabaje ku mubyeyi nk'uriya ibihavuyemo ibiharimo cyubahira Imana imaze kumusiga kwihandagaza umuntu akazenguruka ama YouTube avuga ko yamweretswe yamurose bagomba kubana akongera ijambo rivuga ngo nibatana abana ngakabana n'undi ngo bizagenda nk'uko rusagara na mutese byagenze ni ibintu wumva turaho niho nabonye abantu benshi ati ariko uriya mubyeyi ati umaze kwihangana mama Asia rwose urakabije si ngombwa kuba yagiye kurega kuko si byo bikemura ikibazo yego hari urwego umuntu akurengeraho mu bintu bikabije ariko ku ruhande rwe ashobora kurega cyase narege ariko numva nanone atari ibintu ibyo utabiregera umuntu ahubwo uramureka ukareba amaherezo ye wende yakomeje gusesereza
nibwo ushobora kuba wamurega je niko mbibona tu uhitse ko nanone ubundi se wamugana no iri hari urwego ruhanira urukundo abwo wenda akereka nka kare akantu wenda yakomeza kuba yakoresha ibikangisho ariko ntekeza ko uyu Noheli nago ari umukozi w'Imana icyo tutyemeranye ni umukozi w'Imana asengera he asengera muri rusengero numuhanuzi ni profete ahanurira abandi ni bande yahanuriye birasohora ni yetorera abarizwa amabaruyemo nk'umukristo bagiye bareka kuza kutubeshya hano kuma YouTube bakavuga kwenda bari mu gutwika bakavuga ko bari mu bintu byo kugira ngo nabo bishakire ubuzima ariko bakareka kubyitwaza bibisha ijambo ry'Imana koko nase kijambo n'Imana bango mugira ubwenge koko nimba yaranabyeretswe akabirota kucyategereye uwo yeretswe ngabimubwire amubwiye ati bujya ngiyewe cyase niba abona adafite ubushobozi bwo kumugeraho kuko rwego mama pasteur agezeho ntagari ku buri muntu wese ahita mwinjira ukabonye kose kucyatamutumaho n'inshuti ze zisanzwe n'abamutese bati nyamara ngiye neretswe uyu muntu naramukunze kubizana kuri YouTube rero we ni ikintu yateguye aragiplaninga abona ko kizabyara umusaruro kuri kandi umusaruro cyarawubyaye kuko mu minsi ishize niwe wavugwagwaho n'ubu niwe tukiri kuvuga yego ni ikintu yateguye rero ariko ngiye ntago mbona ko bikwiye nko ku muntu witirirwa izina ry'Imana witwa ko ari umukozi w'Imana kuba mu nkuru nk'izi zo gutegura zo gushyushya ntago bikwiye hanyuma hari kandi ka video twabonye mu byagiye bivugwa amafoto ajya hanze ariko tubona uwo musore yaranavugaga ijambo nyakwigenda Pastor Théogène akiriho ari we bahuzaga tuno musore mu rukundo na mama Asia ariko tubona video uriya musore yarashimiraga Pastor Théogène nubundi agihari ataritaba Imana uriya musore yari muntu ki munzahari nabwo nzi icyo ari cyo uriya abantu bagenda mu rugo rw'umuntu baba ari beshi kandi umuntu amenyana nabantu beshi batandukanye uyu munsi gasaro nshaka kuba nzi ko nge nawe turi inshuti turi close ariko hijyanje ufite nabandi inshuti nange mfite izindi so nago rero nge nanubwo nari muzi namubonaga gucyo ku mbuga nkoranyambaga caho negeze mubona aserera muri bya bihe byabaze kiyeri ibyo bintu byabayeho bizamo igihe uriya mugabo nibishaka Théogène ngahanura uyu mugabo akaza kumunyemoza ngo ni Noheli siko ibintu baba murabizi buri oya navugaga uwagaragaye si wagaragaye wabonye ifoto bebe begeranyije okay narayibonye nawe nuwo musore nejo none ngira ngo yakoze ikiganiro yego nuriya navugaga sinabashe kugikurikirana neza ariko ngiye nago muzi mvuze ko muzi na wambeshye nago muzi wenda ashobora kuba mbere nyine yuko nyakwigenda yitaba Imana bashobora kuba bari baziranye yarinshuti bisanzwe yo mu muryango eh ari inshuti yo mu muryango yende se baranifotoranyije ni foto ngafame kumwe abantu basura bakifotozanya amafoto umuntu akaba yayikoresha mu kindi gihe runaka bitewe n'inkuru ziri ku mihanda abasha ati ni fiance we ariki iyi mihanda nayo kwerisha ni atari nyamara none narabaye nyihunze ewe narabaye ihunze naye nabanye nyihunze naye nawo nyirimiranyerera ibintu byinshi cyane abanireka mbe nuje wa gatatu Niki wakisabira Noheli rero mu kanya ari kumvuga ati nzahari rwose byaratubabaje ibintu Noheli akomeje kugenda akora nabo niki kiganiro ni nk'iki wamwisabira icyo namusaba ni ukugabanya ibintu bita gutwika ibintu biharaje ngo ni ugutwika ni ukugabanya izi nkuru cyangwa se na it's okay kukomeza kubivuga ko yamweretse nta kibazo ni ibintu ushake bwo ariko icyo namubwira nasubire kugicanira senge kuko yaraguye ibeshya abantu yaraguye ko bitabaye ibyo nge nzanamugwa gitumo mbereke ko yaguye kuko ahanywera harenze habiri ndahaza oh yes sibyo kinbaranambwiye tuzanatubwire tumuhamagare aze hano utuzure kutahamusanga n'usi niba umurokore ubundi abantu tuzi basenga bakanywa no kugacupa n'abagaturika ariko na murokore ujye umwicupa rero yo wanyweye icupa ntago ukiri umukristo wajya mu mwuka utese wahanurute uri umuhehesi uri umusambanyi uri umusinzi ntibishoboka nta kundi kunuro yari buzamuke cyari bumenyekane adakoresheje izina mama pasteur nta wundi muntu yari bwuririreho erega reka tubabwize ukuri n'abantu bakurikirana ibi biganiro
keshi muzaje mune inkuru zije zirukanka hari umuntu utangiza ikintu ariko mbere uko agitangiza akicara gategura plan yacyo agashaka uburyo cyavuga ati niki navuga cyatuma kiboosting abantu bakamenya cyaki kazamura cyane kuko nko mu magambo audio zasose z'uyu mugabo nibishaka togene umvisha aho yageze avuga ngo ikimanya nuko ngo ibiganiro bitari guca kuri cano zawe ngo byibura ngo ibe yabasha kuzamuka ni naho nyuma nagiye kubona mbona indirimbo za noherezi zitangiye nibiganiro kuri YouTube cano ye bitangiye kugaragara kuri YouTube naho rero ni ibintu wabateguye ni ibintu wabaplaninze sinzi ko na mama pasteli hari aho bahurira sinzi ko bajya banavugana no mu buzima busanzwe kuri telefone nyeka ruko ni wa bavuganaga baravuganaga kera uyu mugabo ataratangira kuvuga ibi abavugana bisanzwe nk'uko babigize abakozi b'Imana ariko kuvaho yavugiye amagambo nk'aya nyeka ko ngo batakivugana kuri telefone mbere baravuganaga ndavuga mbere birashoboka ko baba baravuganaga na mama pasteli bisanzwe bibaho gasaruboka kanyu cyo ko hari umuntu uvugana runaka ukaze w'umusitari hano kwera ukuntu tuziranye bisanzwe biraho turandikirana ejo nkaza nkasohora aka voice gato ati mvuko twavuganye yego wende yarambye kugeza n'uyu munsi ko nani kina twumvisha cyama mama pasteli bavuga nacyo naho bahuriye birano imutegura uburaho niyo mpamvu na mama pasteli aba yabirebye akisekera akabura ikindi kintu yabivugaho nibyo bavuga ngo yajya kumurega akabazi ndamurega nk'uyu nguyu ndamushaka hiki ndamurega niba ari ariko amaranga mutima yamubwira ariko amwihorera unyibukije kandi kandi ejo bundi nahoze numva umumama yigukora ikiganiro umumama ukora na rize nziza cyane mama mugwiza avuga ati numvise hari abavuga ngo noheri yabanje guhamagara mama pasteli ngira ngo ushobora kwarabyumvise nawe narakibonye kuri street okay ya warakibonye ya ngaramubwira ngo ngiye gutwika ngo ndina waramubwira ati yego cyende utwike warakibora bibonye abiriya bintu ndashaka kubishyireho umucyo Fabien nibyo koko se mama pasteli yakemerera umuntu kujya gutwika gatwika muri buri buryo bakabivugana shaho rero nacyo nabivugaho simbizi na makuru na mfite navuga ngo yenda ara makuru yabyo mbifiteho gusaba aba kuri imbuga nkoranyambaga ba muri iki kibuga bafite ukuntu bategura ibintu byabo ariko ntago navuga ngo ndabizi ngo babiganiyeho ikindi abasesenguzi ba ku mbuga nkoranyambaga kubera kesho wabagongana muri iki kibuga bahura hari udukurenda baba bafite ukuntu utamenye rero nge ntago mbizi niba ariko byagenza niba ubwo burenganzira abanje kuba umusaba cyatara umusabye naba mbeshye mvuze ko hari amakuru mbifiteho cyangwa se uko mbyizera na ukeka se ko waba ari umuteguro ntago nyeka ko wajya gukora ibintu nka biriya ukabanza guhamagara mamasi ya uko tumuzi ngo rekane mukire ku izina ryawe nyena iyo analyse mugwiza yakoze sinzi nago nemeranya nawe kuko nekereza ko mamasi ya izina afite ni izina ritari ritoya ubwo n'ubujyo bwa mugwiza sesenguyemo oya yavuze ko yanabyumvise birashoboka kuko no muri comment yanjye mu kiganiro nakoze for real nayibonye mu yo comment pe umuntu avuga gutyo ngo byaragateguro byarateguwe ngo noheri yabisabye mamasi ya ariko uko nekereza uriya mubyeyi nekereza ko ibiharimo rwose atajya kubwira umuntu ngo genda twikire ku izina ryanjye ntawabimenya wa mugani abantu nibo babaza ibyaba ariko tureba ese uyu muntu uko tumubona uko tumuzi cyangwa iki cyangwa se hari n'abantu bafite amazina navuga manini mama pasteli yabwira ati izina twika muri ubu buryo kandi nekereza ko mama si yarazwi si umuntu ugikeneye kwamamara ntagagikeneye kwamamara ntagikeneye gukora ibi ama plaque nkayo ngayo ntekereza ko Fabisho akubwira umuntu ati kugira ngo menyekane cyane birushijeho nyamamaza bisure ase yaramamaye yaramamaye ntekereza ko rero yaramwamamaje nabo yaramwamamaje gusa sabantu bitondera aba bantu baza bitwa kare abakozi b'Imana kumbuga nkoranyambaga muri no misi maze imisi niga kibuga neza hari ibintu ngiye gutegura ngiye kujya mvugaho nkagaragaza ibyabo neza ndaje nanjye ninjire mu kazi neza nk'abandi koko si none erega nabo bari mu kazi nago bari mwivuga buto nawe wafunguye YouTube channel ntago ndayifungura nzanakora wenda ni no kuyawo makazi cyangwa n'izabandi ariko ndaje tujye dushyira ukuri kwabo hanze cyase tujye tugira ibyo tuvugaho mu buryo bweruye mu gihe cyiza ndacyari kwiga ikibazo na content ngomba kuzana igomba gukora akazi kuko mu bigaragara bakomeje kubeshya abantu no kwiba abantu bavuga ko ari abakozi b'Imana kandi atari bo abantu nyakwigendera kiriho na rimwe nageze mbona akora ibigano nk'umupasteri
talking ku muntu avuga ku muntu cyangwa se birimo staga niki kandi suko yagiye izo staga zitari zagatangiye zari ziriho za potere yongo nanuze se na Claude nimirwaga mu matiko so ni ukuvuga ngo rero nabo bakagombye gukora ni nk'abakozi b'Imana bakitandukanya n'aya macano yanda akora ibiganiro bisanzwe bya showbiz hanyuma bo bagakora nk'abakozi b'Imana koko niba ari abakozi b'Imana bakagaburira abantu amagambo ahembura abantu erega suko batabikurikirana ibyo biganiro babikoze ariko ntago ari cyo cyabazanye bo bari mu kazi kandi akazi barimo ntago bakarimo nk'abakozi b'Imana bakarimo nk'abantu basanzwe kibazo kigihari twe tubafata nk'umutumana tubafata nk'abantu bakijijwe iyo umuntu arebye umuntu kuri YouTube akaza kukubwira ati gende pasteri ndo mukozi w'Imana akabateka nkusengere pfukamahuri nkusengere uramwizera ukumva koko ari umukozi w'Imana ariko aba bababeshye ntago ari abakozi b'Imana bano aba ngabirwa mu biganiro aba birwa ngo mu busesenguzi ntago ari abakozi b'Imana bose tujye tuvugisha ukuri sinabakristo baranabagwira bigendera none uyu munsi rero amajwi ya Theogene ari yagiye hanze arabanza araza ati ne editing gutya nagatego editing si uyu mugabo ngo akakanye ageze ku rwego bashaka kumweditingirijwe cyakuri nyuma aza kubyemera ngira ngo byagiye bibi bintu uyu munsi rero nari ngaruka bishobora kuzamugiraho ikizera abantu barakimutakarije nibishaka Theogene nibwo sahuri wica rubizi ko wimenyinda ariko ngiye ntago byanungwe byese binyere kuwariwe nubundi yuko ibyo babamo n'umundaragatego ubundi urebye uyu mugabo ujyo yashe akiza kuri Zaburi akiza kuri ani ndicano yakuna gukorera ngo umusaraba yaje n'umuntu uri mu mavuta abwiriza ariko nyeka nibyo bindi byagategura wa mwasanga no wamubwiye ati we none no za muri iyi angire ariko ikikwereka ko yamaze kugwa nawe wa mwuka waha kuri YouTube muhi wamufashe nuko atakivuga kubigendanye n'iby'ijambo ry'Imana atakizana na Bibiliya ngavuge kuby'ijambo ry'Imana ahubwo yinjiye muri kagakundi kamati kuko gutwika ko gushaka views yaje avuga ko atazatunga YouTube channel ubu ngara yifite atari cyo yarahamagara none ubwo yayizanye gukora iki nyine ubusabantu bayi bamaze kumwizera ko ari umukozi w'Imana bumvisha ari amagambo yivugiye ubwambwe ko ari umukozi w'Imana gute niba warakurikiranye ibiganiro bagiye bamuvugaho mwibura najye ko hari abagore barenze umwe bagaragaye kandi yaravuga ko nta mugore babana ubwo se ubwo wambwira ko akiri umukozi w'Imana gute ubu no wakongera kumwizera nk'umuhanuzi ngere mfite gahunda yo kuzamuhamagara ngo dusengane yo ariko ubu ngiye ndabona nta n'umukozi w'Imana muri aba birirwa mu biganiro ngomba kongera kwizera nzajya nisenga n'ubwanjye cyase ngiye mu rusengero nsengerwe n'umupasiteri nzi neza mfite amakuru ariko apana abangaba baza batubeshye sha ikibazo rwa amagana bizatuma abantu benshi bagwa nagiye mbona amakomenti ati nimba twizera abakozi b'Imana nk'abangaba nyuma bikagenda gutya koko tukatangira kumva amajwi nk'aya ngaya ati koko ni ukubera iki twizereye mu bantu nagiye mbona benshi ati twarwamagaga tugasengana atari ko ducitse intege tumaze ariko kanibaza nimba yararihaye Noheri ubwenyibwiriye ko ari we warishyize hanze akara Pastor Claude none si cyo nibaza nyine tutagiye kure n'abadukurikiye nibasesengure babitekerezo ubundi niba Noheri avuganye n'uyu mugabo Theogene nibishaka ubundi ayo majwi ajya hanze gute reka nemere ko nibishaka yahaye Noheri atanazi ko yayashyira hanze yego kuki yongeye akagaruka gakurana ikiganiro na Noheri oya ngo bagikoze imbere ngo amajwi atarasohoka Noheri yarabinsobanuriye bakaje batubeshya yarambiye ngo kiriya kiganiro ubwo yagishyizeho nyuma yo kayo majwi asohotse nibwo yahise agishyiraho ngo yego nsurumva atari ibintu waba arimo byo yarambiye ngo kiriya kiganiro ngo bagikoranye imbere ngo none ngo agisohora ngo nyuma shara yongere kanimbira abantu badukurikiranye ibintu by'Imana uzisengere ku giti cyawe n'Imana yawe upfukame wisengere wambaza Imana cyo kubangura abwira umuntu ngo gusengere ngo mubonye kuri YouTube ngo ni umukozi w'Imana ngari muri riri rebata salata aya ntagusengera kubyizera aya bababeshya rwose none ngiye baho migeze abantu baba banatitira ngiye sinkina bemera aya
nuwe mpasteri se wemera wowe bas je nemera ntwane rutayisere Nainze kari ugiye guhita umbwira oya niwe nemera sibye nawe hari nabandi benshi bagiye batandukanye nemera ariko abangaba bo ntago mbemera nk'abakozi b'Imana rwose je mbemera nk'aba mbafata nk'abantu baje mu kibuga cya YouTube kugira bashaka umugati bashaka ibirayi baje guhahiramo ariko bakabikora mu buryo bwo kwibisha Bibiliya bakoresheje ijambo ry'Imana kari aba profete ari abahanuzi ari abakozi b'Imana ariko simbemera nk'abakozi b'Imana nge tujye tuvugisha ukuri uko ibikorwa byabo biragaragara ingeso zabo biragaragara byo bakora bigaragaza ko atari abakozi b'Imana koko by'ukuri niba katubeshye rero hanyuma se nkahita nibaza iki kibazo rero Fabien mu minsi yashize ni vuba cyane juste yakoze impanuka noye latine nare guhanuriye ahantu bamwe ariko nanone noheri wamuganibera nashoka kare umukozi w'Imana ariko rimwe na rimwe ujya kaza akavangirwa avango no musaza arasarakagwa ku ijambo kandi kindi buriya Imana igira uko itanga impano Imana ishobora kuma impano yo guhanura cyayo kwerekwa kandi n'umunyabyane n'umupagani Imana ishobora kuma impano yo gusengera abantu bagakira ntanakijijwe none se ubona abagaturika basengera abantu bagakira yego barahari none se nyine ibyo rero ni bya bindi umuntu ashobora kuvuga ikintu kikabaho ariko atari kuvuga ngo na ntuguhanura aha ibi basigaye no gutomboza gasa no gutomboza niba katubeshye umuntu bikarangira gize yavuga ibintu buretse gatoya Akirara nabonye arabibaza ngaya majwi ari kare igishirira kuri miko bareke babire gusa iyabi bibintu wari wabishize kuri cano yawe yari guhitezamuka ndakwemerera ubundi urategura ubi horere bamuke nuko ubwo nyine nge mba nirinze kuvuga urabizuru wanje mba nirinze kuvuga nkicecekera weba yaze gusa kandi nibicamo akaguhuza mu benuru zamuti kurengeye twoze ntugire ikibazo sawa bihorere bakomeze biyabize ngo si umuntu babona ari bitamenika aha niba kwihorere wigerageje ndumiwe mugani wa kaka video nabonye impamvu ejo hari ikiganiro nakoze mbona hari umuntu wanditse ngariko ayo majwi ntayahe ati ko ntayumvise niyo mpamvu yasubijemo mu mugani wabona ari natarumva no majwi Hayo subarumva tayi nibishaka tojene. Eh niwe pe. Nukuri nago turi kumurimira hitaka ariko niwe rwose. Ah na abapagani bo mu rusengero niba katobeshye. Ashakwa ariko wumvise ko yasabye imbabazi. Aha. Ntago bizakugora we kumabarira se. Oya namubara yankoreye iki? Nta kintu yankoreye cyatuma namubara. Kuko uravuze ati nari kumuhamagara akaza akansengera. Nago nta muhamagara ngo ansengere. Nyine urumva wamaze guhita. Amu Kristo namu pastor namu vuga butumwa namu hanuzi namu kozi w'Imana uvuga amagambo nkayo ayabwira uwitwa ko ari umukozi w'Imana mugenzi we uri kuvuga undi mukozi w'Imana mugenzi we oya ntago bikwiye. Ya kucyatamuhaya amajwi amubwira ati noheri ibintu uri kuvuga koko warabyeretswe koko warabirose. Noheri ngo tujyane gusenga tubaze Imana. Nange ndeka hari ihishurirwa Imana yama kuri ibyo bintu niba ari byo koko kuki atamuye igihojwe ngo bari byo basohora tubyumve akamuhejwe nk'iryo nibikwereka nyine ibirimo kandi umuntu akora ibimurimo ibyo ari byo byose iyo mpamvu wajya wanga umuntu asinda ibimurimo ehe shani atari kweri ni atari gusa nyine icyo navuga mujye mu hafi ya mubyeyi Fabien mujye mu hafi nta kuma hafi suku kugenda yo kuko na ubufite inshingano mu papa ariko byibuze uto message mu muwe hafi pe kuko hari giye wa mugani ejo bundi naze mbona na comment ati hari giye ari umuntu ufite n'umutima woroshye ati woroshye bishobora kumurenga ama pastor yarakomeye ibyavuzwe nago birenze ibyo kandi na nkunda kubivuga bizakomeza kuvugwa mu itangaza makuru nejo ashobora kuzasohoka kantu gatuma bongera bakamuvugaho rero icyo akwiye gukora no gukomera no kujya byimo mwanya tu niki wabwira abantu wa mugana ushobora kuzakaza kitwikira ariko atitaye ku ngaruka kuko ejo rero twakoranye babicira izina umuntu babasenye umuntu nkakuri ya rukuntu umuntu ashaka kubyumva gucyo
hari abantu babona ibintu batamenyereza imbuga nkoranyambaga cyabanareye batitire amagambo yanditse ku kiganiro nacyumve cyose ngakirangiza akahita atwara ibintu nk'umbungi y'abantu nake telefone zabo nibeshe abazaga aho nkorera bakambwiye ati Fabi ibintu twabonye nibyo koko mama pasteur yagiye gushaka undi mugabo se twabonye ngo ifoto yiwe ngo ahagaranye n'undi nyina ari abantu batazi gukoresha izo mbuga nkoranyambaga hari nabandi babyumva bibereye mu cyaro nkuko bakabyumva bibaca mu matwi yangiza akabikubaza wabazikaribyo abandi bati mana weti mama pasteur arambabaje tubaka kanya giye gushaka atubaka kanya pasteur agiye apfuye ahise ashaka undi mugabo urumva rero nk'icyo kintu nk'abantu batamenyera imbuga nkoranyambaga kubya zikoresha kuri cyane ibyo biganiro biba bisoka umunsi ku munsi ngamenye ubujya binonosora amakuru atwara yumvisha kiza amashya atwara yuko ubwo nyina giye kurongogwa icyo gihe rero akahita atakariza mama Asia ikizere icyo mbona rero abakozi b'Imana rimwe na rimwe hari igihe bavuga ibintu bazi ngo ni ugutwika ariko nanone bica izina ry'umuntu nanone bituma ikizere abantu bagiraga umuntu gitakara niyo mpamvu bitagakwiye nk'umuntu witwa ko ari umukozi w'Imana witwa ko ari umunyamasengesho cyangwa ari umuhanuzi kuvuga amagambo nkayo kuko we ashobora kubona ko ntacyo bitwaye nka Noel ashobora kubona ko ntacyo bitwaye kandi abantu ntanibwo bigize icyaha ariko ari gusenya izina rya mama pasteur mu buryo bumwe cyangwa ubundi ku bandi bantu babikurikirana bareba ibyo biganiro batareba ibiganiro ngo babirangize bagatwara amakuru yuko mama pasteur agiye gushaka ari abantu benshi bamaze kwizera ko agiye kurongorwa kandi atari byo yego kandi yarabisobanuye hagiye ati yakuyemo impeta ariko ubu yayisubijemo kugira ngo yirinde izo nzererezi ziba zitangiye kuzimwurira umugani nabonye ijoro ndubivugaho gato kuki yayisubijemo kuyisubizamo nyeka ko ari ubushake bwe cyangwa ni ukugira ngo abagira abajyanama ushobora kwenda wamubwiye ati wambaye iyo mpeta dore rero ndabona turabona abantu batangiye kukurira babigenderaho kubera ko wayikuyemo kandi reka mabwiza ukwena nababwireyo wabaye umustari ni ikibazo nyine ugomba kwakira ibi ibaze no gukuramo impeta byabaye ikiganiro gikomeye cyane ko yayikuyemo kuko hari undi muntu wayimukujemo kandi ashobora kuba yarayikuyemo ku bushake bwe Fabien ndagushimiye Imana iguhe umugisha kandi turasobanukiwe byinshi bitandukanye wakoze kutwakira kandi reka mvuge ngo nawe ubutahana akagaruka uzadusure hano ku gasaro ni mu rugo ariko dusoza ikiganiro ndagira icyo nisabira abantu n'ubusanzwe twafashwaga n'uriya mugabo ariko nge sinje kubangwa abantu bamfashe cyabagirute ahubwo nje gusaba support yego ndi umugabo ndubatse kandi ikigani muri ino minsi iragoye ubuzima wabugoye cyo nasaba abantu hari uburyo umuntu yafasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi umuntu kugira ngo abashe kuba yazamuka abashe kugira icyo yabona cyatunga umuryango umuntu aba afite imishinga afite ibitekerezo afite ibyo yakora cyo nasaba umuntu ukurikiye Gasaro TV wifuza kunsupportinga ari ikiganiro nagiye numva kuri nuze ku radio Kiss FM utange umushinga ukaba ati nakora iki umuntu amaye amafaranga natuza cyangwa nakora ibi nkajya mwungukira gutya nanjye umuntu wifuza kunsupportinga no kumfasha kugira ngo ubuzima bwanjye busheho kugenda neza no kuba bwahinduka mbashe no gutunga umuryango wanjye cyane ko madamu n'ubu ntarabona akazi aracyicaye ntago yabyoroshye kuba muri Kigali ukora umushahara utageze no mu 100 cya 80-60 ukawutungiramo umuryango i Kigali biba bigoye kandi ibyo gukora biba bihari imishinga ibarushaho kundangira akazi keza gashobora kumemba amafaranga yafasha gutunga umuryango wanjye ushobora kurangira madamu wanjye akazi no akava mu bushomeri ashobora kumfasha mu buryo bumwe bwo kuvuga ati benda se Fabien nkuhaye miliyoni cyangwa igihumbi cy'idolari ufite agashinga wakora ku buryo mu mezi atandatu wenda waba uyanyishyuye kuba buri kwezi nagenda nishyura ibihumbi 200 mu mezi atanu cyangwa atandatu nkaba ndangije kwishyura umuntu nanjye nkiteza imbere uwo mwana wo mu nzabuke cyangwa se uwo musore Pastor Togene yasize byibura agatera imbere ntacyo byabitwaye tukareka wenda kujya tuza no mu biganiro by'amatiku byo kugira ngo duhitinge cyangwa abantu batumenye ariko bidafite icyo bimaze ahubwo abantu niba wari umufana cyangwa wari umukunzi wa Pastor Togene njye ndisabira abantu kunshyigikira mfite amaporoje mfite imishinga yabyara n'inyungu hagize uwifuza kusampotinga cyangwa kumfasha cyangwa se yakambwira nk'umushinga umuntu yashoramo tukaba twakunguka twese tugatera imbere tugafashanya
byaba ari byiza kurushaho araguhamagara kuri nimero ari bubone ku kiganiro eh mwishyire ku kiganiro cyangwa na ipiningemo kandi gasa wakoze kongera kunyakira ku gasa urakoze nawe cyane Gasaro TV.